Wiriwe ute, papa? Umukobwa wacu yariye se? Ese kutavuga bite? Mugani ko mbona atavuga. Akira gusamye akantu sha. Afashe akabyeru kanywa. Tureke kundebera yinshira koko. Afashe akabyeru ki. Akira, soma akantu sha. Isomye akabyeru. Ndavuze ngo sohoka tugende se nyine. Jewe? Aho rero. Vana iryo cupa imbere, ari guhonda mu gahanga, nta n'isoni rega. Sohoka dutahe se nyine. Ha, ko mbona uje wariya amavubira, ubu n'inzoga nguhaye urayanze? Wasomye inzoga basi. Umuntu yanga inzoga atanayiguze koko. Ariko se sha basi baseke, wakwicaye nkakugurira agacupa ukareka kwirara. Kabiri kangahe mu nzoga zawe? Waretse nkakugurira ukagasoma. Umva we Feza, sohoka dutahe, gira vuba nonaha. Ngwiki? Jya se tugende nyine. Wantaye. Sohoka. Wowe. Haba se reka nibura akisomera agacupa.